Iyi ni gaze ya wese ncanye. Ku bantu bazi gaze metane, gaze hydrogen, tubizi nk'umwanda ariko bibyara gaze ikomeye cyane. Muri iyi video tugiye kureba uburyo wakikorera gaze metani wibereye iwawe, ntuzongere kugura gaze n'undi munsi wa rimwe. Muraho, uyu munsi ngiye kubereka uburyo wakora gaze ukoresheje umwanda, ndavuga toilette. Tugiye kurebera hamwe ibikoresho turi bwifashisha muri iki gikorwa, kikaba n'isomo turi bukenere mu buryo bwo gukurura gaze yacu muri toilette. Iri ni icupa risanzwe, iyi ni Fanta ya Coca-Cola, ni icupa rinini cyane, wakoresha gatoya, ariko iyo ukoresheje gatoya kazamura nako umwuka mukeya, ubwo umuriro ntube mwinshi. Kana agatiyo wa konsinga mu makenkayori kabamo. Uyu ni umunyu, ariko nitukoresha hose turakoresha ibiyiko bibiri. Iki ni icyuma turi bwifashishe dukata. Aya ni amazi, igice cy'ikirahure, tukagira na supaguru kwifashisha dufatisha ibintu dukeneye ko bifatana, na batiri. Iyi batiri wayibona mu matoroshi, mu batekinisiye baba bifite byarapfuye, wabaka imwe cyangwa se ukayikura no mu itoroshi ryapfuye. Icyo tuba dukeneye ni aside gusa. Tukagira n'ikayi n'ikaramu byo kwifashisha mu kugira ngo tujye tumenya ngo tugeze kuki. Icyo tugezeho tucyandike, tubitware ku murongo. Let's go. Twatangiye. Turatangira dufata rya cupa ryacu kugira ngo umupira uze kwinjiramo. Nyine dufite umupira hanze, nuko ntari nakawerekana neza. Dufite umupira hanze turi bwacomeke muri iri cupa kugira ngo rigere tuzamurira umwuka. Hari umuntu ushobora gutekereza ko uyu mwuka ubunuka, ariko ntago ariko bimeze. Uyu mwuka ntago ubunuka. Nkuko gaze nayo iyo wayifunguye uzumva umwuka iba ifite mu gihe wayifunguye ntucane. Ibinuka nabi cyane, ahubwo hari n'abantu barwayi bagira ikibazo cy'umwuka bapfa. Uretse n'abantu bagira ikibazo cy'umwuka, n'umuntu muzima yahumetse gaze gusa yapfa. Rero ni gaze ya toilette niko bimeze. Uyicanye umuriro utari kwaka ni ikibazo gikomeye cyane, nyine wakumva umwuka mubi. Ariko iyo washyizeho umuriro iri kwaka ntabwo uyumva, ni ibisanzwe. So twarikase ku mutwe waryo, ku munwa, naje dukata hano ku ruhande. Impamvu dukasa hano ku ruhande, aha ku ruhande niho hinjiza ya gaze yacu carbonique. Noneho hahandi wa munwa twakase uwo urazamura, hano harinjiza, hejuru hakazamura. Muri mubibona ukuntu turi bwagende tubikora byose neza. Ni ibintu bitavunanye, biroroshye cyane, buri wese yabyikorera. Mbibutsa ko iyo ushaka ko nyigukorera ni 20,000 gusa, urampamagara nkaza nkayigukorera ahantu hariho hose. Ubwo ari kure cyane wantegera, wamenya tike ukanampemba 20,000 nkayigukorera. Uretse ko iyi video resoza nawe wabyikorera, nta kigoye cyane kirimo, nta gikoresho kidasanzwe kirimo, ibikoresho byose ni bisanzwe. Hano rero nandi gucomekamo wa mupira, urabona nakase nyine hepfo cyane ku icupa, negukatira ruguru. Uretse ko hari hakomeye hano, ubwo n'ugushakisha buryo ki uyu mupira uri bwaze ugafatamo. Turifashisha agapapuro tuzengurutse ku mupira nk'ibisanzwe, kimwe nuko waba ufite nka ntuza nka papier cola, teflo, wazengurutse ku mupira wawe ugacomekamo bigafata neza. Bibutse ko iyi ntago ari gaze yateza ibibazo nkazazindi twari dusangana. Iyi gaze nta kibazo na kimwe ishobora guteza, kuko nta mbaraga nyinshi iba ifite za pressure, ahubwo yo ikibishaka ni ukwaka gusa, nta kindi, nta pressure. Uzengurukirizaho gutya neza ku buryo nta kanya gasigara, bibe bifashe neza, ugacomekamo neza. Nari nshyizeho kinini hano, ariko ndabizi neza muraza gusobanukirwa kandi neza cyane. So bisa nkaho birangiye, twacometseho. Noneho agacupa kagiyeho, ubu ngubu byarangiye, kabaye. Wari umugozi uba ugomba kuba ari muremure. Bibaye byiza nko mu gihe uri umuntu ari kubaka yawubakiraho, ariko umupira mwiza n'ubundi aho wawunyuza hose nta kibazo ubuteje rwose. Washakisha uburyo ubigenza ukanyura ahantu nyine abantu batagera. Iki gitambaro sasa rero, ku muntu utekereza ko
hashobora kugira umwuka mubi nyine ahantu twazamuriye ino gaze. Iki gitambaro nacyo nibyo kidufasha, nta mwuka mubi ushobora kuzamuka urenze kino gitambaro. Iki nacyo kiragabanya rwose, kikazana gaze iyunguruye neza. Uragifata nacyo ukagitsindagiramo neza cyane ku buryo nyine katazamanukamo ugasigare kareretamo nyine kadafashe indani hejuru. Twakomeje igikorwa cyacu rero, aho ni ahantu nari ndi gukora nyine, murabona ni no mu gikoni cyanjye. Mu busanzwe ndi umushefu de cuisine. Uyu nawe ni umwuga nize, niye nagerageje kwiga ibintu byinshi nyine. Nasoje kwiga muri ikintu cyo gukora, mpitamo kwiga imyuga, ariko nakiga kimwe nkabona nta kazi mbonye, njya gushaka perime mbura akazi. Ubwo rero mpita ndimo kwigira na mekanike. Iyi ni projet rero natekereje kuva kera, ariko bikajya byanga. Ariko iki gihe ibicanwa byahenze, amakara arahenze, gaze irahenze, niyo mpamvu nahise nubura projet yanjye. Ibi ni ibiyiko bibiri binini, ubyibuke, ibi ni ibiyiko bibiri binini by'amazi by'umunyu nshyize mu mazi, igice cy'ikirahure kugira ngo tutaza kugira imyuka mibi nyine, cyangwa se ugasanga gaze rakigurumana cyane, ugasanga igihe iteza imyotsi. Niyo mpamvu ugomba gukoresha ibipimo. So iyi ni ya batiri rero navugaga. Iyi batiri yarapfuye, yarahiye. Icyo dushaka ni aside yayo yonyine, nta kindi rwose. Ni batiri iyo ari yo yose, yaba ya telefone yaba iki, pfa kuba ari batiri yifitemo aside mo imbere. Hano rero kuyimenera hano byari byanze, duhitamo kujya hanze. Anashyize ku ibuye nyine ndayimena. Ntuzagire ubwoba bwo kumena batiri, nta kintu bitwaye. Noneho especially nk'iyi yari yarahiye, nta kibazo, ntabwo ishobora guturika nyine. Hari umuntu uvuga uti batiri ishobora guturikana. Ko tuzigendana mu matelefone se, mu matelefone mu mifuka ntitugire ikibazo. Ntiwikange ko yaturika, nta kibazo ushobora kugira. So hano rero nayondahonze, mbona birakunze. Ubundi narimenyereye gukoresha twa tundi duto mu matelefone, nitwo bita twihuta kudushwanyaguza vuba vuba. Hano nateruye aside yacu. Uzashake utuga kugira ngo aside nyine ku ntoki. Rumva ntabwo nabyizeraga neza ko wenda nta kintu ishobora kunyangizaho, nubwo ga imwe yari yanshikanye. Si nimwe gusa, ahubwo nakoresheje nyinshi, ahubwo kwa ibintu nyine nayo mfite babikomeye zaturaguritse. So kurikira video neza ku buryo ibi bintu ugomba kuza nawe kubyikorera. So muri batiri rero haba harimo ibipapuro, akaba harimo aside zitandukanye. Nuko wafotoraga ndabona nanjye yanshyizemo. Ubu yafotora ibyo nakoraga njye akanyihorera kwe. Yari ari mu biki. So video noneho ndayibuze, nari mbuze ibyo ndimo. Nibyo navugaga, ya aside ibiri ahantu hatandukanye, kwako ubwo buba ari ubwoko bubiri bw'ama aside, nubwo ngiye nziteranyije ntako zirakora nta kibazo. Haba harimo udupapuro rero nitwo nkuyemo, mfata ya aside gusa, ngiyo niyo nahise mena mu mazi, muri ya mazi arimo n'umunyu. Uyishyiramo ukavanga neza cyane, bigakora bye. Sibyo? Dukomezanye video. Agasuku kaba ariko ka mbere. Ibyo umaze gukoresha ubona utari bwakoreshe vaho, ubikura mu nzira kugira ngo zigarane agasuku. Dore ya mazi rero ukuntu ahita ahinduka, byara umukara bita bihinduka ikibara ntazi, sinzi ukuntu nakita, ariko ntabwo biba bikiri umukara cyane. Nuko hano biri kuri kamera. So uravanga cyane ku buryo bikora rero. Mbibutsa ko ubu ngubu biba byabyaye umuriro. Hano biba byabyaye umuriro, nibyo bitiza ingufu ya gaze yacu, kuko ni gaze nyine iba idafite pressure. Niyo mpamvu ugomba kwishakira amashanyarazi. Ayo ni amashanyarazi umuntu aba akoze. So twakomeje. Ya mashanyarazi rero niyo ufata ugasuka mu icupa.
hano video ndayihutishije kugira ngo nyine video yo kubabera ndende yo kubatindira. Irihuta kandi utunafate ibyo turi gukora nyine binagaragare nabyo, sibyo? Ntabwo nayihutisha ngo ntibigaragare ibyo ndi gukora. So uyu mupira nawo nanigiye kuwucomeka mu icupa, kuko uba ugomba kuza guhura na ya gaze mu mupira umwe, bikaza kubyara umuriro mu ishyiga rimwe. Hano nahise nkacomekamo, nshakisha uburyo nagacomeka, gusa nako kari kanze nyine kabaye gatoya, nkunzeho akandi nako karanga. Ubwo gahunda yari ukwifashisha ya tefura, ya envelope yacu ubwo niyo tefura mfite. So mbibutsa ko nta bikoresho mfite bihagije, ariko iki ni ikintu ku muntu waba ufite nk'amafaranga yakora kikaba gikeye gisa neza, kuko dukoresha ishyiga risanzwe rya gaze n'ubundi. Gusa hari banabanje kurikata nyine kugira ngo pressure yose y'ino gaze mba nakoze izamuke, kuko yo ntabwo ifite pressure nyinshi cyane. So ushaka ahantu gatereka ku ruhande ku buryo ariko katazegera umuriro, kuko kano kegereye umuriro bishobora guteza siriko. Nkuko gaze nayo bakubuza ngo ntukayegereze ishyiga ahantu ucanira. Ishyiga uba ugomba kurishyira kure. Nanjye nashatse aho nshyira nyine byari byanze, gusa nahise nzirika hasi ku meza, kuko gushakisha ahantu ku buryo ushyiramo metero 1 mita ibigomba kugeramo, kugira ngo byo kwegerana aho kugira ubushyuhe bw'umuriro uri gukoresha. So nagafashe nkazirikira hasi ku kuguru kw'ameza. Nawe uzashakisha uburyo bigenza bitewe n'ahantu ukorera ukuntu hameze, sibyo? Nashyize kurane, nzamura ka gapira. Ubwo ahasigaye dusigaje kubanza tugiye kubanza dufate wa mupira tujyane muri toilette. Ugomba kuba ufite umupira muremure nyine uhagije uri bwakoresha, ukava aho ngaho ugiye kuzajya ucanira ukagera muri toilette, sibyo? Dukomeze tugende. Uragenda ugashyira muri toilette nta kintu witayeho, sibyo? Aha turi kujya ni muri toilette. Toilette rwose bisanzwe ikoreshwa, ubwo ugize amahirwe ukabona nk'iyo batakikore yarazuye na mutakikoresha, numva nta kintu byabangamaho. Ariko hano twebwe tugiye gufata ino gaze, gusa dufite izindi zo mu nzu nyine zifite kwa kundi bapfundikira toilette hanze nyine, kwa kundi nyine ibituruka mu nzu harimo itiyo. Nibyo ngiye natekerezaga ko nzakoresha, kwa ko hano n'ubundi iyi ngiyi ayikoreshwa n'abantu benshi nyine, hano urumva mbabangamiye. Uraza ugashyiramo nta kintu witayeho, ugamanuramo umupira ukumva ko uwugejejemo. Si ngombwa ngo wa mupira ngo ugende ukore hasi mu mwanda, si ngombwa. Urabona nyine umupira ni muremure, uragenda ukagera mu nzu. Si ngombwa ngo ka gacupa kagende gakoremo, gapfa kuba kageze hagati na hagati hahandi haba hari gaze metani cyangwa se gaze hydrogen, handi ushobora kugera nyine winjiye nko muri uwo mwobo ukaba wabura ukuntu uhumeka, nyine wumva umwuka mubi cyane. Ba mwuka rero niwo gaze. Iri ni ishyiga rero, iri shyiga narikase. Mu busanzwe nyine ntago byari byarapfuye, ibintu by'ibiriti byaryo, imiyoboro yari yarapfuye, ariko kwa ko ngiye nta kintu nitayeho, gaze yanjye y'ubuntu, ntabwo mvuga ngo irapfa ubusa ngo azajya hasohokaho. Narikoresheje nta kintu nitayeho. Sasa iri shyiga urabona narihindukije, riri kureba hahandi ucomekera umupira wa gaze, kugira ngo mubone neza. Handi ucomekera umupira wa gaze niho hari kureba hano nyine. Niho ngiye guhita ncomeka uyu mupira wanjye uvuye muri toilette. Ahangaha ndi gukata sasa naho guhuriza aka gapira murakibuka, nakava kuri rya cupa. Aka gapira kava kuri rya cupa niko uhita uhuza n'uyu mupira uvuye muri toilette.
urumva ni imyuka ibiri guhuriramo hano. Hanyuma hano bihurira no mupira uhita ugenda ukifatira muri kano kantu ka gaze bacomekeraho bagafunga, bacomekeraho umupira wa gaze, niko ucomekamo tayari, ubwo kaba kabaye. Ubu ngubu igikorwa cyacu kiri hafi kurangira rwose. Ubu hano uba wabigezeho, mwabonye ko nta kigoranye kirimo, nawe wabyikorera rwose. Ni ibintu bisanzwe biri easy, biri aho rwose, birasanzwe. Buri wese yabyikorera, waba uri umukobwa, waba uri umugore, waba uri umugabo, waba uri umwana utangiye kumenya ubwenge, umuntu uwo ari we wese nta kigoranye kirimo. Ngewe ibintu nk'ibi ngibi rero nabikoraga kuva kera mu myaka yanjye nk'itanu 6. Nagendaga ncokoza ibintu bijyanye n'imiriro, ababyeyi bakavuga ati uyu mwana rwose yazavamo umuhanga ukomeye cyane, nimuhazagira irindi somo mutuma yiga ritajyanye n'ibintu akunda gukora. Ariko sinzi ukuntu byaje guhinduka. Ubundi ngewe nari nzi ko ntazatinda de kwiga, nzahita nigira imyuga, ariko wenda sinize bihambaye. Ndasoje secondaire, niko guhita nshaka akazi karabura, niga mekanike, biranga. Nabanje ubukwiziniyeri, birambura akazi, nkurikizaho mekanike, biranga. Nshaka perimi, nabwo mbura akazi. Urumva nyine byaragoranye cyane. Ku muntu waba ushaka nk'umushoferi, nk'umudriver, yampa akazi rwose. Mfite perimi kategori B, ushaka umudriver rwose wampa akazi. Video iraducitse ariko ngira ngo mwabirebaga. Aka ni kagapira nacometseho ya supaguru, rero nayo hita ikora. Namennyeho agafu mpita nshyiraho supaguru kugira ngo aka gapira gafate. Aka ko ni ingenzi, murabizi ko gafite amashanyarazi, wa munyu n'amazi na yaside. Aka ni ingenzi cyane ko umwuka wako utagomba gusohoka utageze kuri ya gaze yacu metane. Aha rero ndi gushyiraho agasupaguru kugira ngo bifate. Nta kindi kiriho gisigaye, ni ugucomeka rwose gaze yacu ikaka rwose. Gaze ibiro 12 ntibigeze ku 24,000, aho ni ku kiranguzo. Ubundi ahandi gaze 30, 28, 26 gutyo. 24 nayiguraga ngewe habaga ari ku kiranguzo. Ariko hehe no kugura gaze, kireka mu gihe tuzaba tutakituma. Niyo twaba tutakituma, imyobo twitumyemo ntago yasibangana, kereka bayisibye nayo. Ariko ubundi rwose icyo gucana kirakemutse. N'inkwiye ntago wakwirwa zicana ufite ino gaze. N'ibishyimbo bitekaho, kuko tuwarete zacu zihorana gaze. Gaze ntishira kwako ukeye nuko bwije zitumwamo. Uyu mupira nawo wari wanze gufata, mpita mfata aka babyita ngo iki, chambriere cyangwa se elastique. Ni chambriere, ni tumwe bazirika ku mweyo, kuko nanjye kandi niho nagakuye. Fasha umweyo nkahamburaho. Aka nako karadufasha gufatisha uyu mupira wacu ducomekere hano. Hano naho nta mwuka ugomba kuhagira. Urabona ko ho ntago nkoresheje igipapuro. Mfashe ino elastique bariyo ncomeka mu tayari. Ubu ngubu kaba kabaye rwose. Iki hasigaye ni ugucana. Akasigaye nako ugahambirira inyuma ku buryo nta mwuka usohoka kabisa. Ubu dusigaje gucana. Icyo ni ikibiriti, uraza ukarasa, kuko ikibiriti kirishyiga ngewe cyarapfuye. Sibyo, ntureba gaze ifite akotsi gake, ako nta kintu kaba gatwaye. Nako akakotsi nako kari guterwa n'iri shyiga ryanjye nari nabanje gukata. Sibyo, dore gaze inshuti zanjye. Dore gaze ucana. Ushatse ntiwakupa, kuko ni tuwarete yawe. Iryo shyiga ryo hepfo ntimugire ubwo narindi kopye. Sibyo, ubutanzi